ubu twashyizeho ingamba zihariye zo kureba aho twita hotspots tuzi abana bashobora kujya bajya n'ibikorwa bajya gukorerayo n'abatuma bageramo tugaheraho tugakumira ariko tugagumisha ijisho. Aha hari mu kiganiro umujyi wa Kigali wagiranye n'itangazamakuru mu kwezi kwa cyenda k'uyu mwaka wa 2023. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidansi Rubingisa arasobanurira abanyamakuru ingamba zihamye leta yashyizeho mu gukumira ko abana bashya kimwe n'abari basanzwe mu muhanda umubare wabo wongera kwiyongera. Ibi ngo bigakorwa harimo kubasubiza mu ngo iwabo aho bakomoka, abandi bakagenwa mu bigo ngororamuco aho bigishwa uburyo bwo guhindura imico n'imyifatire, ariko ibi bikajyanirana no kubigisha imyuga bitewe n'uwo buri wese yiyumvamo kugira ngo naramuka asubiye muri sosiyete ntazongere kuba ikibazo, ahubwo azaba umwe mu batanga ibisubizo kuri rubanda. TV na Radio One mu kiganiro byagiranye na bamwe mu bahoze bakora umwuga w'uburaya bagiye bahugurirwa inshuro zirenze imwe mu kigo cya Gitagata, baraganirira umunyamakuru uburyo nyuma yo kumva ubukangurambaga bw'umurenge wa Kacyiru kubifuza kuva mu buzererezi kimwe n'uburaya bakihugura mu myuga, ngo bahise babigana nta kuzuyaza. Hano nahageze bari gutangaza nyine ko twakwikura mu buraya tukiteza imbere kugira ngo tubone ikizajya gitunga abana, baratubwira ngo tuze twiyandikishe tuze twibashe kwiga imashini twiteze imbere tubashe kuva mu mwuga w'uburaya. Ku bw'aba bahoze mu mwuga w'uburaya kuri ubu bitwa indangamirwa ngo nta yindi mpamvu yatumye bishimira guhita bafata umwanzuro wo kureka aka kazi bakoraga bakiyegurira umwuga w'ubudozi, ngo ni imvu n'igisaba indwara z'amoko yose no gutikuza muri rubanda bahunze cyane, kuko niyo muvugana hari n'abagira ikiniga bakavuga ko batagishaka kongera kuganira kuri ayo mateka bita ko arimo bibagize ibyago byo kunyuramo bakiri bato. Umwuga w'uburaya ni mubi cyane, igihe bagufunga bakakujyana kwa kabuga n'igihe bagukubita amavide ni byinshi cyane biberamo, cyangwa ukaba waza wakanduriramo izo ndwara zigiye zitandukanye. Baratwamburaga twageraho tukarwana, nimugoroba ukagenda ukageuza ku muhanda, ntabwo bwari ubuzima, sinjye nshaka no kubisubiraho cyane. Aba bari n'abategarugori barimo ababyeyi n'abandi bitari byakagezaho, dore ko naho bigishirizwa baba bazanye n'abana babo ku badafite bo kubasigira. Bavuga ko kuba bamaze kumenya kudoda ngo ari ishema kuri bo, kuko kuvuga akazi bakora bibanezeza binyuranye na mbere batambukaga bakabaryanira inzara. Amashimbira abaga ari menshi cyane, umwana wawe yanyura bakamukubita ati ni cya cyana cya yandaye, ariko abana bacu uramumusigira ugasanga yamuryamishije kuko azi neza ko waje gukoresha imbaraga zawe. Itandukaniro ririmo rinini cyane, ubu ngubu nanjye mbona amafaranga aciye mu mucyo atari yayandi wagiye ku muhanda imbeho yakwishe, kandi ubu noneho umwana wanjye nawe muri sosiyete bamubonamo nk'undi mwana, ndamurihira ishuri yigano hepfo, byabaye byiza. Nanjye ubu ndikumva ndi umunyarwandakazi wuzuye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kacyiru, umwe mu mirenge y'umujyi wa Kigali, nawo wiyemeje guhashya ingeso y'ubuzererezi, ubujura, uburaya n'ubwomanzi, aganira na TV na Radio One, Madamu Rujeni Gertrude yavuze ko abo muri ibi byiciro bafashwa mu kubona ibikoresho n'umwanya wo kwigiramo, ku buryo ngo kutava mu muhanda kuri bamwe wabona ari amahitamo yabo, kuko nta kiguzi na busa batanga byose ari leta n'abafatanyabikorwa bayo babyishingira. Ubona ko ari abantu bavuye mu mwuga mubi, ubu ngubu bameze neza, abana babo bariga, bashobora kwishyura mituelle de sante, bashobora kubona ubuzima bw'ibanze. Bivuga ko mu by'ukuri abakiri mu muhanda cyangwa se muri ibyo bikorwa bitandukanye bitari byiza, bitajyanye na gahunda ya leta, bitajyanye n'umuco nyarwanda, ntacyo babuze kugira ngo bave hariya, ahubwo byabiterwa wenda na kamere yabo, kamere muntu. Kugeza kuri ubu urubyiruko rwabo rwanyuze mu bigo ngororamuco kimwe n'abandi bafite ubushake bwo kwihugura mu mwuga buri wese yumva ko ashoboye. Inzego z'ibanze zivuga ko mu gihugu hose leta yashyize imbaraga mu buryo bwo kwigisha imyuga bishyize hamwe, hagamijwe gukumira ubwiyongere bw'abana bo mu muhanda ngo nabo babone icyo bahugiraho cyabateza imbere, cyane ko aba bakunze gutunga agatoki ko ari bamwe mu bavutsa rubanda umudendezo kandi bakanagira uruhare mu kubyara abo batateganyirije. Ibi biza bikongera guteza ikibazo yabo babyaye nabo bahisemo gushoka imihanda kubw'ubuzima butagira icyerekezo nabo baba bavukiyemo. Fundi Amri, TV One.